خب غریبی مزرید بیستان دو تری هند بری از خواست و اتمو بانو بش بیستان دو تری هند ایم نه سو اتمو بانو بینش از اینو بگت خواده به هند نه نیست تو باو ارکو تری هند یاو تری هند یاو بشه خواه کوی جیر بکرده بکرده سال دو تری هند بریم یه نمبر نه بود خیلی سوال میکنه نه بود سوزن کو بیاد وی سانگوری هند بود نه گوارگوان نه گوتری آخه سانگوری هند اوکی کتای کو بیگن کتای کو بیگن دبیری آخه سانگوری هند مناسب تو موان بینشی bavandimwe nkora mutima za nyagasani Kristo Yesu akuzwe mfashe umwanya kugira ngo mbasobanurire impamvu za audio kuko inda hari abazibona ntibasobanukirwe impamvu zazo impamvu nitandukanye n'intego yatumye urubuga rubaho ku intego yatumye urubuga rubaho ukugira ngo twungurane ibitekerezo ariko tugamije kurwanya ubuyobe tugamije nanone kurwanya sekibi kera nkiri umukarismatike muto dutangiye kujya dusabira abarwayi twirukana shitani nigeze kubabaza ariko se ko shitani tuzirukana zaduteye twebwe tuzazitera ryari wenda bashobora kuba batarumvise icyo nashaka kuvuga babigize nk'urwenya turabiseka ariko igihe byari bindimo mpora nibaza kuki shitani tuzirwanya zaduteye twe ntidushobora kuzitera aho ziri tukazirimbura igitekerezo rero cyangumyemo ariko ntigezeho nshaje ariko ntacyo bintwaye niyo mpamvu nashatse ko kuri uru rubuga tuhitoreza kuzitera aho kugira ngo zihore zidutera ubwo tukazitera aho ziri tukazirimbura kugeza ubwo zizatinya no kureba isi kugeza ubwo zizatinya kureba isi mbivuze wasi kugabuti byavuga nta byumva genda byumva wowe ntubyumva ariko genda byumva kugeza ubwo zizatinya kureba isi uretse no kuyikandagiraho kuyireba kugira ngo rero ibyo bigerweho hari umuntu ushobora kwibeshya ko bikomeye ariko kuri njye numva byoroshye wambaza utese kukivuga ko byoroshye impamvu ya mbere ni uko shitani Yesu yayitsinze iyo ni impamvu ya mbere impamvu ya kabiri ni uko Yesu ubwe yaduhaye ubwo bubasha akatubwira ati mu izina ryanjye muzirukana roho mbi akongera akatubwira ati muzakora nk'ibyo nakoraga ndetse n'ibirenzeho kuko ngiye kwa data izo ni impamvu ebyiri zikomeye turamutse tuzihaye agaciro tukemera ko Yesu avuga ukuri ko atabeshya nta mpamvu yo kumva ko bidashoboka impamvu ya gatatu nuko Imana irema muntu yamugize umutegetsi w'ibyaremwe byose kandi mu byaremwe shitani nayo ikaba irimo ari ikiremwa umuntu agomba gutegeka impamvu ya kane nuko shitani uko abantu bayibwira atari kwiri abantu bayibwira nk'ikintu gikomeye cy'igihangange ariko si byo kubera ikidakomeye ni igicibwa ni kivume
twe tuyirwanya turi abatoni b'Imana turi bikomangoma turi abana b'umwami utegeka mu ijuru no ku isi. Odio rero mu nta muntwaro ndimo gukoresha ni gushyiraho audio audio kugira ngo nzisohore zigamije ibintu bibiri kumenya ububasha Imana yaguhaye kuko muri batisimu yakugize umusaseredoti umuhanuzi n'umwami kandi gende guha ninema nizindi mbaraga mu masakramentu uhabwa ya buri gihe uwo mu Rwanda intwara afite nebyiri gusa iya mbere ni amayeri iya kabiri ni iterabwoba. Nafashe icyemezo rero cyo kujya nshyiraho audio z'urugamba tuba twarwanye kugira ngo mugende mumenya amayeri zikoresha ko ntushobora kurwana n'utazi ngo uzamutsinde. Mugende mumenya amabanga y'ibyo zikora, mugende mumenya n'ububwa bwazo. Icyo ngira ngo musobanukirwe ejo mutazagwa mu mutego wibeshye ko ari Foste ufite ubwo bubasha wenyine bwo kuzirukana wabuguye mu mutego. Kububasha si ubwa Foste, ububasha ni ubwa Yezu. Yezu Foste azirukana mu izina rya Yezu. Ubwo rero ububasha ni ubwa Yezu, nawe nuzirukana mu izina rya Yezu, Yezu umwemera umukunda mwunze ubumwe uzazitsinda. Aho ndagira ngo utazagwa mu mutego ngo wibwire yuko ari igikorwa cya Foste. Undi mutego nanga ko wagwamo naho zivuga kubera ko ari gihe tuba tuvugana nige ziba zibwira ukibwira yuko ibyo zimbwira cyangwa ibyo zimvugaho ari umwihariko wa Foste. Nanone wabuguye mu mutego ntabwo ari umwihariko wawe, nawe uzatatse ibyo zimbwira zabikubwira. Aho rero kugira ngo utazagwa mu mutego ndagira ngo umubwire ko amagambo zibwira Foste nayo zibwira muntu, muntu wese uzatatse, muntu wese uzirwaye. Aho zivuga Foste uzajya ushyiramo izina ryawe, nicyo cyoroshye. Niba ari imitego zintega, niba ari ibigeragezo zingerageresha, niba zirimo zirira uko nazikubise, niba zirimo zigira gute, ushyiremo izina ryawe kuko nawe ubikoze zavuga izina ryawe, kuko ntizavuga izina ryawe mutahuye. Ntabwo rero umwihariko wa Foste. Ntabwo rero audio nzishyira hanze kugira ngo wumve ko Foste ari igihangange cyangwa hari ubundi bubasha kurusha cyangwa hari icyo kurusha. Nzishyira hanze kugira ngo wumve yuko ibyo Foste uyu munsi akora nawe wabikora. Uti kubera iki? Ndakigusubiza. Impamvu ibyo Foste akora nawe wabikora ni uko Foste nta kintu na kimwe akurusha. Batisimu wahawe Foste yahawe niyo nawe wahawe, ni batisimu. Ugukomezwa Foste yahawe niko nawe wahawe. Ukaristiya Foste ahabwa niyo nawe uhabwa. Mbese ahabwa amasakramentu nk'uko nawe uyahabwa. Ntacyo rero Foste akusha,
icyo nicyo nshaka ko wumva. Icyo nemera Fosta ashobora kuba kurusha niba ari bwo gitangira ariko kubatangiye kera ntacyabarusha. Ariko niba ari bwo gitangira icyo nemera Fosta ashobora kuba kurusha n'ubunararibonye kubera igihe abimazemo. Kubera uburambe, uburambe mu kazi, uburambe bugira icyo butanga. Wenda wo kubyumva uyu munsi si ko abyumva kubera uburambe afite. Nicyo cyonyine. Ubwo burambe rero niyo myumvire nibyo nanze gusazana. Nshaka kubisiga ku isi. Kugira ngo wowe ukiri muto ubyiruka utazibaza ngo ese Fosta yabikoraga gute. Ese Fosta byamugendekeye gute? Nshaka kubigusigira kuko uko nanjye natojwe n'abandi abandi utaga mu kwemera abantanze muri karismatike ko mbikora nk'umukarismatike. Abantanze muri karismatike bakantanga kuba muri ekipe y'impuhwe nibo bantoje. Wenda bantoje ikoranabuhanga ritaraza twandika mu dukayi. Twe twarandikaga mu dukayi genda wandika buri kantu. Ubu nambajije inyigisho ya mbere nawe muri karismatike zose ndazifite. Nta gakayi kanjye na kamwe nataye. Bazwa nuko usigaye ujya ahantu mu bakarisimatike ugiye no kuba inyigisho ugasanga nta n'ufite agakayi. Udukayi twanjye twose ndadufite. Bagendaga rero badutoza buhoro. Yego uko abantu batozwa nanone siko bose batera intambwe. Hari abatozwa bakagenda bakabirambika, hari n'abatozwa bakabikoresha. Ndi umwe rero mu babikoresheje. Urebe ikoranabuhanga ryaraje sinakubwira ngo ufate agakayi. Niyo mpamvu nashyizeho urubuga kugira ngo iryo koranabuhanga naryo kuko wabonaga ndetse akenshi bariharira ibindi ariko natwe turikiriho ibigomba kudufasha. Kugira ngo rero bikugirire akamaro suko uzafata Fosta nk'umuntu udasanzwe. Nuko uzafata Fosta nk'umuntu usanzwe nkawe ukumva ko ibyo arimo akora nawe wabikora. Ndetse kugira ngo bikugirire akamaro kurushaho ukumva ko utagomba kugarukiraho Fosta yagarukiye ahubwo ugomba kurenzaho. Mu Kinyarwanda turavuga ngo wigisha intore guhamiriza bwa kikakurusha. Naho ngaho nshaka ko tugera ntugarukiraho Fosta yagarukiye ahubwo ukarenzaho ugatumbagira nawe ukazagira icyo usigira abazaza nyuma yawe. Murakoze rero reka tubiture umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo ajye adufasha kubyumva. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, izi mbuga ni zawe. Ndagusaba kandi ngo ture abana bawe bazikurikirana kugira ngo ube ari wowe ubatoza, kugira ngo tugende dutera intambwe tugere ikirenge mu cya Yesu Kristo. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko ntawe ugeze kumva ko wasubije inyuma waguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira, umpagarire uko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'Umukiza, ntibirengagize ibyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mugira amahoro ya Kristo kandi mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya na Yozefu batagatifu. Murakoze. Sekibi. Sekibi. Ni iki? Urashaka iki? Ni iki ukora? Sekibi. Sekibi. Ni iki? Ni iki ukora muri? Ni iki kandi dakora?
Mwabaje mu ryari? Sekibi? Mwabaje mu ryari? Mwabaje mu ryari Sekibi? Mwabaje mu ryari? Sekibi? Mwabaje mu ryari? Sekibi? Mwabaje mu ryari? Ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo wagutsinze. Ndagutegetse mu izina rya Kristo umwami twimitse. Ndagutegetse vuga igihe mwabaziyemo. Mwabaje mu ryari? Sekibi? Mwabaje mu ryari? Mwabaje mu ryari? Mwabaje mu ryari Sekibi? Ububasha bwa Kristo umwami nibukurimbure. Ingabo za Kristo umwami zikumena umutwe. Sekibi? Mwabaje mu ryari? Ukutinda kubivuga. Ububasha bwa Kristo umwami buguha ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro, byikubye inshuro triyari miliyari 800 kuri buri segonda utinda kubivuga. Sekibi? Mwabaje mu ryari? Mwabaje mu ryari? Mwabaje mu ryari? Mwaje mu ryari? Tubahoraho, dushaka kubyinjiramo, tubahoraho, tubagendaho, akarajya ku kandi. Tubahoraho rero. Mubahoraho mushaka kubinjiramo? Yego. Nubu se ntabwo mwabinjiyemo? Sekibi? Mwabinjiyemo ryari? Sekibi? Mwabinjiyemo ryari? Mwabinjiyemo ryari? Mwabinjiyemo ryari? Mwabinjiyemo ryari Sekibi? Ingabo za Kristo umwami nizigushwanyaguze. Inkota z'ingabo za Kristo umwami zikumanukireho. Uvuge igihe mwinjire muri Sekibi? Mwabinjiyemo ryari? Mwabinjiyemo gute? Mwabinjiyemo gute Sekibi? Sekibi? Mwabinjiyemo ryari? Ndakubaza igihe mwinjire. Tubagendaho. Ntabwo mwabinjiyemo? Turaturunguruka ubuzima bwabo. Turaturunguruka ubuzima bwabo. Kubera iki muhora murunguruka ubuzima bwabo? Tubagendaho, turaturunguruka ubuzima bwabo. Ibyo bakoze byose tuba tubariho, tuba turi kubareba, tugategereza ko igihe bagwiriye kugira ngo tubagereho ububasha, igihe barangariye kugira ngo tubagereho ububasha, igihe bacitse intege tubagereho ububasha,
Ntabwo mwashaka ko tujya kwimika Kristo umwami? Kubera iki mutashaka ko tujya kwimika Kristo umwami? Ntabwo tubishaka ariko wa muntu we, ntabwo tubishaka, niba hari ibintu byatubabaje nk'ibyo ngibyo. Kubyababaje kubera iki? Byaratubabaje cyane, byaratubabaje, ntabwo ushaka no kubisubiramo, byaratubabaje. Byaratubabaje, ntabwo dushaka no kubisubiramo, tuvuge ku bindi, byaratubabaje. Byababaje kubera iki? Ni iki cyatumye bibababaza? Kwetubi? Ni iki ariko? Ni iki cyatumye bibababaza? Ntabwo dushaka, ntabwo tugeze tugeze. Ntabwo tubyishimiye rwose, ntabwo tubyishimiye. Kubera iki mutabyishimiye? Ntabwo tubyishimiye ariko wowe urabishaka wiki? Ntabwo tubyishimiye, ntabwo bihagije. Ntabwo dushaka kubivugaho, ntabwo dushaka no kubivugaho, ntabwo dushaka no kubivugaho. Ntabwo tubishaka. Kubera iki mudashaka kubivugaho? Ntabwo dushaka ntabwo turi kubivugaho, turabyanze. Kubera iki mudashaka kubivugaho? Ntabwo dushaka. Niba udafite icyo utubwira byihorere, ntabwo dushaka kubivugaho, twebwe ntabwo tubishaka. Kubera iki mutabishaka? Hanyuma kagiyeyo byagenze bite? Ntabwo dushaka, ntabwo dushaka no kubivugaho, ntabwo dushaka no kubivugaho. Bagiyeyo byagenze bite? Akiki intege, akiki imbaraga, nabivemo, nabyishimire.
kugira ngo siko byaranze wa muntu byaranze gute byaranze gute byaranze yaturushije imbaraga byaranze eh yabarushije imbaraga gute turushije imbaraga nga mwimika mu mutima we Hanyuma amwimitse mu mutima we byagenze gute? Byagenze naho twarimbukiye twese twese twese. Twagiye mu buriya twari twamuziyemo twari twinjiye. Ariko nyine ubwo yamwimikaga mu mutima we avuga ko ntagasobanukiwe. Ngwiki cyo kimi? Ugiye uvuga ko ntagasobanukiwe ariko ngo Yesu ngwiki ngo mwemite mu mutima wanjye ngiye nicyo nsobanukiwe nicyo numva uko yamwemekaga mu mutima we ni nk'uko twasohokaga tutarabizi twagiye kwisanga turi hanze mwagiye kwisanga muri hanze hagiye kwisanga turi hanze turi hanze hanyuma musanze muri hanze bigenda gute hanze bari baraje kwinjira Kuba wararwanye kwinjira warangiza ntumenye n'uburyo wasohotse hanyuma mwisanze mwageze hanze byagenze gute turi hanze twisanze turi hanze wa muntu we tubura uko tubigenza tuvuga ngo twageze hanze gute turibaza natwe biratunanira biratuyobera tukaba turi hanze tukaba turi hanze yatangiye kugira intege tukaba turi hanze ibintu byakubabaza kandi n'ubwo wageze hanze nari intambara bateje nari intambara barwanye ibitanga biri hanze basohotse izi ntambara twarwanye twinjira nk'ubu ngo badusohore ntitumenye n'uko twasohotse ese ni ibiki ninde wabasohoye turabizi ko twebwe twisanze turi hanze twisanze turi hanze hanyuma mumaze kugera hanze byagenze bite twisanze turi hanze tudafite n'aho dukwirwa twisanze turi hanze tutanikerera hanze twisanze turi hanze utazi n'uko wageze hanze nk'uko byari bimeze rero twisanze turi hanze buriya twasohotse mu bantu benshi twisanga turi hanze mwasohotse mu bantu benshi ntazi n'uvuga twageze hanze none tubaho ariko turi hanze yabo turi hanze yabo ushaka kwinjira reka da twisanze turi hanze buriya by'iyi ntambara ntabwo twayisobanukiwe nta n'ubwo tuzi n'uko byagenze wisanga uri hanze gusa ntabwo warwanye ntabwo watwite aho usanga uri hanze gute ko atari ko bigenda buri gihe aho ukisanga uri hanze mwasohotse mu bantu benshi twasohotse mu bantu bose bari barimo hariya abantu bose bari hariya mwabasohotsemo twisanga turi hanze turibaza twageze hanze gute tukababona barimo gusabana barimo kwishima tubura n'uburyo tubyinjiramo tubataka tubura n'uburyo tuteza akavuyo tubura n'aho dutangira gukatira kuko tuba turimo kwibaza uburyo twageze hanze
Igitutsi cyamugendagaho ko cyari cyararimbutse cyagarutse gute cyuhorana nawe ntabwo kigomba kumubaho buriya nikimuva arimbuka dushire icyo gicucu nicyo kitubwira uko byifashe ku rugamba rumeze ku ruteye icyo gicucu kirakemuriho kimugendaho nicyo kidufasha kumwongorera nicyo kidufasha kumwohereza ibitero nicyo kidufasha kumva rero icyo gihinduka twashira wa muntu we igicucu kitubereye nka GPS igicucu kitubereye amatwi kitubwira uko bimeze biri uko tugomba
kurwana ko byifashe ikagutera ubwoba yumva rero kugabanya kwemera kwe kimutera ubwoba kigahungabanywa umutima we ikagukora mu kwizera kiradufasha kigabanya imbaraga ze icyo gice tuburiye kiradufasha cyane mukirindire twashira wa muntu ko twakongera no kumwegera buri kiki gifashe rero nini iradufasha kumurangaza kurangaza agahora nakavuye mu mutwe akahora nakavuye mu bwenge n'amarangamutima kugira ngo bashize kwakagiramo nubwo yego hari igihe dutsinzwe ariko ntabwo tujya turangiza aho ngaho dukomeza tukamwataka kuko niho tuzi ko niho afite intege nke humva rero ikigo cyose kiradufasha ahantu hanini cyane kimufasha ahantu hanini gute fasha kiradufasha niyo ari kuturimbura kiragenda kikamwizingamo kamwizingamo kugira ngo agire ubwoba nashake no kuturimbura kukikandira n'ayo masengesho kugira ngo natugereho uburemere bw'ayo masengesho uburemere bw'uwo muriro kikadufasha kutwitangira yego biradufasha cyane buriya kubwira ko ari hafi kujya mu mihango nuko tukimenyesha buriya ari hafi tukaza tukataka bishoboka yego tukataka kubera iki kibamenyesha ko ari hafi kujya mu mihango ntabwo tuba dushaka ko abijyamo tutahari ajya no kudahari ayigiyemo mudahari byagenda bite byonyine iyo arimo kujya muri operasiyo tuba duhari tuba duhari buriya ntabwo tuba dushaka ko izo ntanga iyo tutabananije turabarangaza iyo tutabarangaje yewe tuboroka intanga zagoye kugera kugera kuri ayo magi turayiboroka wa mama wawe izo mbyaro ko zizagutwika rero bibaho turabikora cyane tukababoroka cyane tukabohereza ibitero mubohereza ibitero bimeze gute tukabohereza ibitero bishoboka dushobora kubababaza intanga z'umugabo muziboroka gute turaziboroka cyane mubigenza gute turaziboroka sekibi n'iki intanga z'umugabo muziboroka gute ntabwo tuba dushaka ko zigera mu mugore ntabwo tuba dushaka ko zibagiramo cyane cyane abo twafunze imbyaro wa muntu ariko izo mbyaro ko zizadutwika izo mbyaro zizaturimbura niba dukomera kuri ibi bintu bibaho ntabwo twakomera kuri ibi bintu bibaho muraziboroka zikajya hehe turabiboroka zigasohoka mu mwanya wo kwinjira zigasohoka zigasohoka rwose zigasohoka zikajya he zigasohoka zikajya hanze zikajya hanze gute niyo mpamvu yumva ububabare bwinshi cyane yageze muri iki gihe cyangwa operasiyo no mu mihango ububabare buterwa n'iki ububabare nyine ni twe tuba twarinjiyemo ni ibyo
twarohereje ubutesha bwacu n'ibitero byacu kumwinjiramo turababaza cyane kugira ngo ibyo byishimo ntibibeho ego ufite imbaraga ku maraso ye buriya ariko gifite imbaraga ku maraso ye mwarimu gifite imbaraga ku maraso ye kiyafite rwose imbaraga mu mihango ye mbese kibiyafite niyo mpamvu dukora ibyo dukora byose imbaraga ku mihango ye mwazikuye he imbaraga ku mihango ye iyo twari twarabihishe ntibifite ububasha mwari mwarabihishe yego iraza nyine igasukura ariko nyine kandi dufiteho ububasha ububasha ni nayo mpamvu batari kubasha gutama kandi niyo mpamvu tumenya uko bibyifashe tubitoranya tukabiboroka niyo mpamvu tumuteza infekisiyo kugira ngo tuba dushaka ko babona na buriya ntabwo tuba dushaka ko ibyishimo bibaho ibyo byishimo bibaho ntabwo tubishaka uru rukundo ntabwo turushaka uru rukundo rero turabivuza ko ruba rwiyubaka ntabwo tuba tubishaka ko bibaho turabivuza ko rubaho kurya ibyishimo byabo biradutwika noneho bibaza uru rukundo rugakura akagira ubushake akagira ibyishimo ntabwo twakongera kubaho twasohoka tugira n'urubyaro rwabo rukabaho rero niyo mpamvu turwanisha bishoboka niyo mpamvu turwanisha kuko izo mbyara ntabwo tuzazikira ntabwo muzazikira gute ntabwo tuzazikira izo mbyara zabo ntabwo tuzazikira noneho shyiraho n'imbyara zo ku isi hose ntabwo tuzazikira n'imbyara zo ku isi yose ntabwo tuzazikira rero ntabwo twakomera ko ntabwo twakomera ko bakira ntabwo twakomera ko babyara yigo kuko urabona ntabwo bagishaka kubyara ngo uru rubyaro rwabo ngo abe ari rwo rwonyine rubaho uzi amasengesho yabo barimo gusenga imbyara zikibeho kandi ngo babyare ku munsi umwe izo byishimo tuzabikizwa neza abinjire tuzabatizwa neza ntabwo dushaka ko rero ibintu byose bibaho ibintu bibaho amasengesho yabo ngo bibaho reka ntabwo dufite akayo tugomba kubirwanisha uko tubishoboye kose ibyo byose ntibibeho izo mbyara ntibibeho amaraso ye mwayagizeho ububasha gute twarayagizeho ububasha twarayaboshye mwayaboshye ryari twarayaboshye sekibi n'ibikorwa amaraso ye mwayaboshye ryari mwayabohesheje iki sekibi n'ibiki urashaka iki mwayabohesheje iki twarayaboshye mwayabohesheje iki sekibi amaraso ye mwayabohesheje iki twarayaboshye wa muntu mwayabohesheje iki none se muzongera kuyagiraho ububasha kandi yarimitse kirisitu umwami mu mutima we icyo kibazo ko dufite icyo kibazo dufite buriya nicyo kibazo mufite nicyo kibazo dufite
Ntabwo bari kudufungurira wa muntu
Ntabwo ubizi ko Yesu twamwimitse mu mitima y'abantu. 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 Ntabwo ubizi ko Yesu
Ngiyo nagari nama watanga rwose ibyo ngiye bisubira mu bitekerezo byawe. None si imitima yose ko Yesu Kristo twayimwimitsemo urumva muzaba hehe? Ntago tubizi, ntago tubizi, turi kubyigaho, ntago tubizi. Ntago tubizi uko turi bubigenze. Ariko nyamara mwaradushutse, mwaduteze umutego, mwaduteze umutego tutigeze tumenya dusobanukirwa. Twabateze umutego umeze ute? Umutego tutigeze tumenya dusobanukirwa. Twabateze umutego umeze ute? Nuko tubibona. Mwaraduteze umutego tutigeze tumenya dusobanukirwa. Ntabwo twari tuzi uburemere bw'ibyo bintu mwavugaga. Uburemere bwo kuvuga ngo mwimitse Yesu mu mitima yanyu. Twari tuzi nka kwa kundi bajya bavuga ngo nakiriye Yesu umukiza wanjye. Bya bindi duhora tuvuga muvuga namwe. Twari tuzi ko nibyo ngibyo. Tuzi ko umunsi uzaba ari umunsi w'abamarayika batagatifu bose kuba bari ku isi ariko barangije bakigendera. Urumva ukaba umunsi mukuru nk'uko umunsi mikuru isanzwe iminsi mikuru yagiye yose isanzwe nko kuri Noheli cyangwa iki ariko byarangiza nyine karangiriraho. Icyo tutari tuzi ni uko umwami agiye kwicara mu mitima yanyu. Ntabwo twari tuzi tubanje uburemere bwabyo. Mwaragiteze umutego. Twabateze umutego. Ubu mwabyemeye? Mwemeye ko mwatsinzwe? Mwaraduteze umutego. Mwaraduteze umutego. Kuko ntabwo turi kubasha kugera ku mitima yanyu. Ntabwo turi kubasha kugera mu mutima wanyu. Turakata tukataka tukataka ibitekerezo bikenge biki ariko reka da. Ntabwo turi kubasha kugera mu mutima wanyu. Sisi kubasha kugera. Ntabwo turi kubasha. Ntabwo muri kubasha? Izi mbaraga turabikirwa mu mutima. Izi mbaraga ni mutangira kubisobanukirwa ko ngo iki se kibi? Izo mbaraga ni mutangira kuzisobanukirwa turabikizwa n'iki? Imbaraga ni dutangira kuzisobanukirwa turabishizwa n'iki? Ni dutangira kuzisobanukirwa gute? Ubu ngubu biri kubaho ariko ntabwo muri kubimenya mwebwe. Ntabwo muri kubimenya nicyo turi kubibona. Ariko se noneho nimutangira kubisobanukirwa noneho mukabyemeza muri mwebwe mu kwiyunga bumwe n'umwami wanyu uri mu mitima yanyu mukamuregurira turarikizwa n'iki? Nibyumva nimukabyiyemeza mukabyiyumvamo ubu biri kubaho mu kavuyo abantu ntibarabisobanukirwa ariko cyo turi kubona turi kubibona ntabwo barabisobanukirwa ntabwo bazi uburemere bwabyo. Ariko se nibabimenya biragenda gute? Nibabimenya ibyo turi kwataka tukataka tukataka bakemera ko Imana yabo barimo ibicamo bakiyunga bumwe nabo bakemera kubabara ariko bakiyunga bumwe nawe neza bakabyemeza ibyo byose ntacyo bizaba bimaze. Ibyo byose ntacyo bizaba bimaze ibyo dukora ntacyo bizaba bimaze buriya n'ubu babaye noneho bitagera ntibubagereho. Nicyo turi gutinya nicyo turi kubona nicyo turi guhangayikishwa nacyo. Bizageraho n'ububabare ntibutugereho ntibubagereho kuko mbizaje bumwe. Niba umwami wanyu yicaye mu mitima yanyu ariko ari wenda niba tutari kubasha kuhagera ese ubu bubabare bwose tubwohereza ibyo bitero tubwohereza bikabageraho ariko ntibigere ku mutima mumenya ko umwami wanyu arimo
mukabyemera mukabyakira mukabyiyumvisha mukabyakira mukiyunga bumwe nawe mukamubamo nawe akabamamo nashira igihe nige tuzakora byose bizajya ntacyo bizaba bimaze icyo gihe nta n'ububabare bwakomeza kubageraho ntacyo bizaba bimaze ntacyo bizaba bimaze tuzabigenda gute tuzabigenda gute kuko icyo gihe urumuri rwanyu n'urumuri rwe ruzaba rwabaye umwe kandi aho urumuri rwe ruri ntabwo dushobora guhahita kuko ntabwo dushobora guhegera icyo gihe nyine biba bivuze ko umuntu tutaba twamureka igihe bivuze ko umuntu ntabwo tuzongera kumwegera ndetse n'utwongera kwegera umuntu tuzajya he tuzajya he muzajya he tuzajya he nyine igihe bizaba bivuze ko niba tutazi kujarajara ku isi ntaho tuzaba tukifashe ntaho tuzaba dukomeye tuzagera aho ngaho turimbuke mwese muturimbure urumuri rwanyu rutwohereze mu mwenga ese nibyo dushaka kugeraho icyo turi kwibaza ese turabigenza gute turabigenza gute ese umuntu yabyifatamo gute kurebye ko tuba turi mu bantu tuba turi mu bantu abantu rero tubasohokamo bakiyunga bumwe n'imana yabo urumuri rwabo rukifatanya n'urumuri rwa yezu akabayobora ntabwo dushobora kubaho mu butegetsi tuje tuzarimbuka wa muntu we tuzarimbuka dushire turabibona ntabwo tuzi uko turi bubigenze murabibona yadusanze yadusanze buriya yadusanze ntabwo tuzi uko turi bubigenze ntabwo tubizi murabibona gute turabibona ntabwo tubizi ntabwo tubizi ibyo mubona ni bike turabibona turabibona ese wowe wakwibaza wowe igihe wa warwanyije ukinjira mu muntu warangiza ugasohoka n'umenye n'uburyo wasohotse ukongera ukataka ukarwana kugira ngo wongere umwinjiremo ukanataka bishoboka ngo wongere umwinjiremo ukagerageza ugakubita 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 akakira ububabare bwose ariko ntakwemerere ntagufungurire turibaza ibyo bintu byakugirira neza nicyo wakwibaza nicyo turi kwibaza amaherezo ni ayahe amaherezo ni ayahe turabigenza gute turabyifatamo gute turabyifatamo gute murabyifatamo gute turabyifatamo gute turi kwibaza turi sekibi nk'ibice wavuze ngo ubwami bwa kirisitu ntabwo mwabubamo ntabwo dushobora kubibona ntabwo dushobora kubibona ntabwo dushobora kubibona ubwami bwa kirisitu bwatangiye ryari ntabwo dushobora kubibona kuko mwabyemeje vuga cyane ntabwo wumva mwabyemeje mwamwimitse ntabwo dushobora kububamo twabyemeje twamwimitse ntabwo mushobora kububamo dushobora kububamo ntabwo dushobora kububamo buriya mwatwirukanye muri kiliziya zanyu mwatwirukanye byarangiye ntitwabyemeye twabirukanye byarangiye mwabyemeye mwatwirukanye mwatwirukanye burundu twabirukanye burundu atwirukanye ntabwo dushobora kubaho kumwegera mwatwirukanye ububasha bwose mwabumusubije
Мало мусорище. Когда парень увидел, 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 Мало мухай, когда на вы утедика. Мусор в отваре делают. Когда рекан рубрику его ремеме, но не будет куаханганага нам, кормим вам утедика. Наганага натку, кумира, кодитку, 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 Маму свежий джос, когда она варила у Тедика. Она варила у Тедика, мурила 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 Исахани саха мумурагуа мурату чингурида. Акутено нехо, умнами я чингурида бута. Нива мамне гури утегеси госе. Мухамме меля ква тегеси рамуримне. Идем агома за утегека джоса вару убитегека. Нива муава йогосеве мумамме аватуве мумутуми тирей. Нину кумнави козани. Нина куби мезу. Не вот это ваша нокува дирахо, это ваша кудира мутимаяньо. Кем утравизи, кимитимаяньо, рисичаризиоче. Бриария активузы, куко, яра, вахай, вьювозы, кутегика. И зима, меме, кутегика, мурима, кавалюка, фаша. А я кутегика, мурима, кавалюка, фаша. А я кутегика, мурима, Если завидеть за гутей. Ну, мы тогда мазы тезы. Ну, мы тогда слова тезы. Ну, мы тогда мазы тезы, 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 слова на чего не. Ну, их вот танье кусы слова на чего. Он не угодно танье кусы слова на чего. Вот танье кусы слова на чего. И вот танье кусы слова на чего. Когда гут, это ханга на нунгам. Ханга на гут. Гутес. Гутте. Нагу шок. Нагу тузуку тревите. Нагу тузуку тревите. Нагу тузуку. Нагу тузуку. Нагу тузуку. Но если бы вам не могли бы сказать, что вы будете говорить, что вы будете тревога. Твоя варева, да, как вы будете ямать. Твоя варева, вы будете как вы будете. Муку тут вызывим где-то кого-то. Чего такого батагать вадера писи. А куда гуд кое-что зико? А гуд кое-что зико? И чё мугами же нуко? Нуко? Мумуе гуре гуд кое-что госе. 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 Мляре мофите. Мляре мофитека. Мляре хуйовара. Мляре хуйенга. Госе. Мляре Чего гуте? На, прикусила. На гуту, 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 на гуту
Ну, тут замечает кватя, если так говорим, вот три кусова. На год три кусова. А? А, ты тезу матеку. А? А, ты тезу матеку. А? А? А, ты тезу матеку. Ханима муво не бивай, мгако зити. Кутки его не требуется хока. Ты лакоричи. Ты гадаешь, как он не лакоинжира. Пиранга. У вас обгачу говорю, что чему? А кавай бы ты кукукую кореша куатака. А реку бы у вас не выдели, что бы кора. Не выдели, а го бы дера. Ну же не инфа уста. Ну, ну, говорю, что ладно, кутку инжиза. Ты же не видишь. А вы говорите, вот где ты мог где-то не тебе вона. Я его на реку на вот из укутрива в деньги. Не все равно, как это вы ему ван волосы за день, да, гуты. Ван волосы не вегури, я езу, куву мнами, куву мутегеси, кува, куву, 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 куву. И за день, да, гуты. Би за день, да, гуты. И за день, да, гуты. Музаде му не гайрим бутил. А? Да, вы мгани музыку музарим букаси. Я сейчас скажу, что ты дихе. Да, да, ну вот вот эти, да, как обидарам, я гутя. Ну, это же карий номер, не номер, а за завау, кодиранго, вон ту, ту римбуки. А как вот эти квидя, на тута... Квидя, на... Я не твагу могу куримбука на нам. Mwagombaga kurimbukana natwe twagombaga kurimbukana nama muturi mu ntambara ikabije niko twabipangaga niko twabitekerezaga ko tugomba kurwana tukarwana bigeraho ngaho umwe yegurira undi ariko ubu ngubu intambara ntacyo igiye kubaho isigi twapangaga byose biradufashe ntacyo niba tutabasha kubageraho Сивуза ты видишь, кого я вижу, ты начал, я вам имажу, кого начал, я тебя обирал. Через сама три квенины, и соль квенины. И соль квенины, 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 квенины. Кого могу ты стать, то квенины, гуанана, халама, варику твачи. Что вы вузе? На, ну, нам варику твачи. Ага, варику твачи, а не через вузе. Где кудера круя ргуэгу. А он на этом, мы мурим кутхуачили. И он на конагу, он с конагу, ту на нахану, на хаму, ты шула, ну, кутхуачили. Эй. Эй. Вы на музыке млако, за нагу, мы не сгамерил гады. Эй. На вот ту зибьет куако, за уремерил гады. На вот ты млако, мобис. Эй. Уремерил гады, умеза гуте. Наго мувизи, наго мувизи, наго мувизи, не мутурека уго, не мутурека, мутурека, мутурека. Сэчви? Уремеры бгавжи уме зовут? Уремеры бгава, не кубу кусовану, не кубу кусовану лида, не кубу кусовану лида. Yuko bigiye kugera aho ngaho aho mwese mumwakira mu mitima yanyu ngabo mutegetsi niyo mumwakira turabasubira bitubayeho nyine twisanga twasohotse nkuko twasohotse mu ba mbere twisanga nta n'ahantu na hamwe bari kutwakira niyo twatera tugatera n'ahantu na hamwe bari kutwakira twisange turi twenyine tubuze naho dukwirwa Ты сам уже мой руку, а не? Ну, мой руку, а не, а не?
дури кутуру дури куту сокураки, дури кутуру тумбура дури кутуру кана, ты я меня ловил на тиру. Дури кутуру тури кани на тури туда на меня ловил на тиру, ты я не, а это ты я не. Ну кого мет? На зубы же тиру видели. Сей тебе. Мне бы мне мне панзе гукорить. Это куда панзе кубарим бура? И мне мне панзе. Куда ты купила? А где ты купила? Твои куда панзе кудугуана наму? Я мунем барикади. А вот поризоре зурика мукабавара. Мукади а онга умбаки мане я не дари. Куанзиза Кризияга Трика. Куанзиза Немерери Янью. Изизиза Сискои Скорал Пан. Сутези Зари Каризи. Агумуну Гиянга. Изиза Нимамбу Явуци. Изиза Нимамбу Авайя Хачириху. Ашакену Гупфа. Кузиранга Рухуки. Изиза Куанзи Куанга Мизакушака. Кудирамо не тирам катурим будете, куку мари мари дивочек стази. Турим букане намо. Турим букане намо. Бабна муримне сужане наво муне гайрем тиро. Сиденьте кунеме. Ну кот квари квари пан. Модор. Модор Tuwatinze mutarajira na humugera. None si ntambara zanyu mwari mwarapanze bizagenda gute? Ya koyi. Ya dufashije. Ntacyo byabafasha. Ntambara twayitera gute. Twayitangira gute? Mwese mwemere ko Kristo mwami babera umwami. Я вот не вахаю, мама, мама, что за дьявол? Вот, вот. А если не моя мама, как я тебя куя, куй ты вот. Вот так, как у тебя набора. Куда ты теле, да, мама, ты танги, да, мама, ты моя, не могу я не угадаю. Тут пореша, я не делал все, гавире за нее. Не? Вы пореши парага за нее. Просто, ну, не выйду, парага за закурай. Сразу курахе. Хари Кристу мами урикунта дека. Ари узи денга, ари узи йовое. Ари узи кузи кореш, ари урикуми ку йовора. Хари денга гуд. Ще начина туза гера. Ахубове. Ихари. А он вакарави меня скатер. Ну, меня начит так задирал. Начит кладирагу. Начо, пей. А чё младирагу? Начит кладирагу. Ну, не сенагу, мгари музыку Кристу мгами азаза куймингома. Просто кураама дивей, ари ханзе, нимуцкое ханзе, румба. Румба, как они не вам ужина, мы их везде видавали вино вистан. Мукуяра ари ханзе, мукуза вари хари. Ари мухария мы их везде. А это что такое рискузико? Мы могу мне не каму мети майай. Время ребгаки на гусет мусованучил. Тумба как кураама гам. Ну, хоть это такая магамба. Ну, а где меньше? Ты же не могу сказать, на готове. Ты же не могу сказать, что ты такая. Творог чузугу, ну, конарю бог. Творог чузугу. Творог чузугу. Ай, хуй, вирикуту, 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 вирикуту
Ntabwo twari tuzi. Ni nka kwa kundi twasohotse tutazi uko twasohotse. Nk'uko ibi byose byaracitse. Ntitubimenye. Ntitumenye uburemere bwabyo. Ntitumenye ikizavamo muri byo. Ntabwo tuzi uburyo byaracitse. Ubu biri kuba nibwo turi kubisobanukirwa no kubimenya. Mwatangiye kubisobanukirwa no kubimenya ryari? Igihe twatakaga kugira ngo tubonere twinjire ntitwinjire. Igihe twabonaga ko abantu bari kwakira ububabare ariko nta hantu turi kugera, ntabwo turi kugera mu mitima yabo, ntabwo turi kugera mu bwenge bwabo, ntabwo turi kugera mu marangamutima, ntabwo turi kubigeraho. Icyanze turibaza kubera iki gute? Ibintu uko tumaze igihe tubikora, kuki bitari gukunda? Imitima yabo iracyakomeye, ntiyanze gufungura. Bimeze bite? Ntiyatuyobera. Nibwo turi kumenya uburemere bwacu. Ni ukuvuga ko mwemeye ko mwatsinzwe burundu. Uri kubibona? Ntabwo turi kubona icyerekezo cyacu. Ntabwo turi kwizera kubaho kwacu. Ntabwo tuzi uburyo twabyifatamo. Ntabwo tubizi pe. Ntabwo tuzi uburyo tubiri bubyifatamo pe. Ntabwo muzi ko muri bubyifatemo? Ntabwo turamenya. None se abakuru banyu ntibababwira icyo mugomba gukora? Bakora iki? Ko nabo babirebesha amaso. Ntacyo bakora? Ntacyo bakora kubera iki? Ntacyo bakora kuko ntabwo bahangana n'umwana w'Imana. Mwana wamwegeye. None se igihe aza ubwa mbere avuka ko bahanganye nawe? Avuka se ko yari yabaye umuntu uramwana. Ko yari mu ishusho ry'umuntu. Ubona turamwataka. Umuntu muramwataka? Turamwataka rwose. Mwamwatatse kubera ko yari ari mu ishusho ry'umuntu? Y'umuntu. None se kuza kwe kw'icyo gihe gutandukaniye no kuza kwe k'ubu ngubu? None se ubu ngubu afite umubiri? Nta mubiri afite. Ni Imana yinjiye mu mitima yabo iyoboye. Urumva wahangana nawe gute? Ni umuntu se ngo ugiye kugenda umwataka umuhereza ibitero bikaza? Ni umwami winjiye mu mitima yaba yoboye. Urumva wamwataka gute? Wamwataka se? Ugeze hehe? Umubonera hehe? None se imitima y'abantu ntiyari asanzwe ayituramo bahawe ukarisitiya ntagatifu? Yayituragamo ariko abantu bamwirukanagamo kubera ibyaha, kubera ibigeragezo twabageragezaga. Kandi yabemereraga nyine gutegeka kuko umuntu afite ubutegetsi. Ariko noneho niba bamweguriye kugira ngo abe ari gutegeka muri bo babakurikize byose abategeka, ni ukuvuga ko bamweguriye byose, we nta butegetsi bagifite. Ni nk'aho ubutegetsi bwanyu bwose mwabwiyambuye mwahawe, mwabusigiye Imana yanyu. Mwabusigiye Imana yanyu, none se Imana yanyu niyo iri gutegeka, mutwahangana n'Imana yanyu?
Hanyuma abakuru banyu si ubu bari hehe, bamaze kubona bibaye gutyo bari hehe, barimo barakora iki? Akora iki se nyine? Ntacyo byabayobeye, byabacyanze, twese byacyanze, ntabwo tuzi uburyo tubigenze, ntabwo tuzi uburyo tubikatemo, turacyabyiga, ntabwo turamenya neza uburyo tubigenze. Eh, nabo byabacanze, byabayobeye? Byabayobeye, kuko turi gutinya ibiri buze nyuma yaho. Eh, muri gutinya ibiri buze nyuma yaho? Ibiri buze nyuma yaho murimo mutinya ni biki? Niba aramuka mwese isi hose mwabisobanukiwe, mwabimenye. Amaherezo yacu arabaya. Icyo kintu gifiteho, nk'uko navuga, ikintu gifiteho imbaraga ni uko abantu ntabwo barabisobanukirwa, ntabwo barabimenya. Ntabwo biramamara hose. Kugira ngo nabo bari kureba bibiri babure kurira umwami. Izo mbaraga tugifite ni nazo tugomba kwiga uburyo tuzikoresha. Ariko se niba bimenya bizagenda gute? Niba bimenya umwami aba ari gutegeka igisi, isi ntabwo twayituramo, isi ntabwo twayibamo, tuzavamo. Muzavamo? Iki gihe ntabwo ari mwe muzaba muri kuyobora, ubu uzaba uri kuyoborera muri mwe, ubwo urumuri rwanyu rwivange n'urumuri rwawe n'urumuri rwe niwe uruyobora, cyangwa isi yose yuzuye urumuri, isi yose yuzuye urumuri, isi yose igira urumuri, cyangwa twagiye ndetse twarimbutse kuko urumuri ruradutwika ruraturuka tukatuganisha mu nyenga. Nuko bimeze, ntabwo turi kubona icyerekezo. Turi kubona icyerekezo rwose. Ntabwo muri kubona icyerekezo? Sekibi, ibindi uri gukorera? Ikindi se? Ikindi? Turashaka kubatandukanya. Murashaka kubatandukanya? Tuba tugamije buri gihe. Eh? Icyo tuba tugamije? Kubera iki mushaka kubatandukanya? Twe dushaka kubatandukanya kugira ngo ntibongere kuba umwe, ntibongere guhuza amasengesho. Twe dushaka ko izo ngabire n'inema zabo ntizongere gukorana. Ntizongere gukorana? Ntizongere gukorana kandi ntibunge ubumwe. Nizo mbyaro zabo ntizibeho. Icyo tuba turimo kurwanisha. Icyo murimo murwaniraho? Icyo turi kurwaniraho, tugahungabanya dushoboka ahantu hose. Ahantu hose mu kazi hehehehe, kugira ngo nagire aho yishimira. Abeho ntabwo yishimye, abeho yumva ko ari ikinabura. Muri ubu buryo ari gushakisha iki kinabura, aba ari kutumwatakira tumwinjiramo tukamugiraho ububasha. Icyo tuba tugamije. Umujyi w'ububasha tuzi nk'izo imbaraga ze, ndetse tuzi n'iyo urumuri rwe n'izo ngabire n'inema ze. None se muracyabishoboye kandi yamaze kwimika Kristo umwami mu mutima we? Nicyo kibazo dufite. Nicyo kibazo dufite, ntabwo tuzi uburyo biri bugende. Tuzi uburyo biri bugende kuko turabibona, turi kubibonesha amaso. Ntabwo tuzi uburyo biri bugende, uburyo turi bubyifatemo. Ubwo rero mwamutsindiweho byarangiye, kuko yimitse Kristo mu mutima we, Kristo yamubereye umwami, nta bubasha mukimufiteho, sibyo?
Турабизи нагу тубиёвэву. Ману, нагу тубиёвэву. Мне турабизи сабану чи. Патрику ивазу дракон. Патрику ивазу дракорич. Дракорич. Патрику ивазу. Ничего мури куивазу. Зайти. У вас обгосом армуфте кумарасу я добрым бьем изнар Джезу Кристу. У вас обгосом армуфте кумарасу я добрым бьем изнар Джезу Кристу. У вас обгосом кумарасу я добрым бьем изнар Джезу Кристу. Иди чу-чу-чу аденда каку. Да чирим бьем изнар Джезу Кристу. Нирим бужу у вас обга Кристу мами. Нирим бужу у вас обга Кристу мами. Я говорю мути мауи. Нирим бужу у вас обга Кристу мами. У вас обгосом гинжирага. Гинжира кому михангу, дабурим бьем низинар Джезу Кристу. Уашаб гинжира кому михангу, дабурим бьем низинар Джезу Кристу. Уашаб гинжира кому миуана норму габауи. Дабурим бьем низинар Джезу Кристу. Уашаб габорока гинханга, дабурим бьем низинар Джезу Кристу. Уашаб габорока гинханга зуму габауи. Дабурим бьем низинар Джезу Кристу. Уашаб гамутера каму кази, дабурим бьем низинар Джезу Кристу. Уашаб гаму ибитеро бьосе ngamu gabagahu. Дабирим бьем изнар Джезу Кристу. Уашаб гатера гуге мубгенже бгену маранга мутимай. Дабирим бьем изнар Джезу Кристу. Уашаб гатера гуге мубгенже ном маранга мутимай бату исиболси. Дабирим бьем изнар Джезу Кристу. Уашаб гатера гуге мутима ном мубгенже ном маранга мутимай сио я вари кисиоси. Дабирим бьем изнар Джезу Кристу. Иби чуту бья дженда гакуану кисиоси. Дабирим бьем изнар Джезу Кристу. Бьосем бирим бужу уашаб га Кристу мами. Бьосем бирим бужу уашаб га Кристу мами. Имити майо себа ту исинье гуре Кристу мами. Имити майо себа ту исинье гуре Кристу мами. Умути майо себа ту исинье гуре Кристу мами. Умути майо себа ту исинье гуре Кристу мами. Imiti maya watu isibo osenye gure Kristu mwami. Kristu mwami ni injiri. Soka Kristu mwami injiri. Soka imiti maya watu isibo osi. Kristu mwami injiri. Soka imiti maya watu isibo osi. Kristu mwami injiri. Soka imiti maya watu isibo osi. Kristu mwami injiri. Kendi jamu nyengeri mbuchilu. Kendi jamu nyengeri mbuchilu. Sechibi. Ni ya siya uwasha bugao. Na. Eh? Na. Ni asike mbaraga zawe. Sechibi. Ni asike mbaraga zawe. Mbaraga zire mukurwana ishabana niwamenye. Niwamenye. Kuza kwa Kristo mwami. Mbaraga. Zire kumukuba. Kubarangaza. Mbaraga zawe zagabaga ibitero ku bantu ngo bategurire imitima yabo Kristu mwami. Ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Imbaraga zawe zarangazaga abantu ngo batamenya ko Kristu mwami yaje. Ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Imbaraga zawe zarangazaga abantu ngo bategurire imitima yabo Kristu mwami. Ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Imbaraga zawe zabuzaga abantu kwiyegurira Kristu mwami. Ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Ubasha bwa bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristu. Imitima yose n'ubwenge bwose na zose n'ubutegetsi bwose n'ibyubahiro byose byose mbyeguriye Kristu mwami. Byose mbyeguriye Kristu mwami. Ubutegetsi bwose n'ubutegetsi n'icyubahiro n'ubwami bwose byose mbyeguriye Kristu mwami. Ubutegetsi n'icyubahiro n'ubwami byo ku isi yose byose mbyeguriye Kristu mwami. Ubutegetsi n'ubwami n'icyubahiro byo ku isi yose byose mbyeguriye Kristu mwami. Sekibi.
Ndiyo asigaye imbaraga zawe. Imbaraga ziri mu kurangaza abantu n'abamenye uburyo bwo kwegurira Kristo Umwami. Ntibamenye uburyo bwo kumurekurira. Ntibabimenye, ntibabisobanukiwe. Uburyo bwo kumwiyegurira udashaka ko bamenya ni ubuhe? Uburyo bwo kumwiyegurira. Kumwiyegurira. Kumureka agategeka. Abantu bari basanzwe bazi gutegeka, kuyobora biturutse muri bo, bikiturutse mu mutimanama wabo. Ariko ubu ntabwo bari bumenye aho bitandukaniye kubikora nk'uko byari bimeze no kumwegurira kugira ngo ayobore. Kumwibazaho buri kantu kose mbere y'uko bagakora bakabakemeza kumugisha inama kaba ari gukorera muri bo. Yego, ni na twe tugiye kurwanisha kugira ngo habeho confusion. Habeho confusion muri twumve ko bamurekuriye kandi batararekura aribo bari kuyobora muri aba aribo bari kuyobora. Bityo baba n'ubutegetsi bwe muri bo niyo mahere bendaga gukoresha kugira ngo ntibamenye itandukanyirizo y'ukurekurira umwami n'ubwo kuyobora. Imbaraga n'amayeri mwakoreshaga ngo abantu batamenye uburyo bwo kwiyegurira Kristo Umwami, ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga n'amayeri mwakoreshaga ngo abantu batamenye uburyo bwo kwiyegurira Kristo Umwami, ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Abantu bose mbamanuye mu bubasha bwa Roho Mutagatifu kugira ngo batoze uburyo bwo kwiyegurira Kristo Umwami. Abatuye isi bose mbamanuye mu bubasha bwa Roho Mutagatifu kugira ngo batoze uburyo bwo kwiyegurira Kristo Umwami. Bose mbahaye ububasha bwa Roho Mutagatifu. Ni asigaye imbaraga zawe. Ni asigaye imbaraga zawe se kibi. Imbaraga ziracyari mu ngeso mbi. Mu ngeso mbi abantu bagikomeyeho. Ari nabyo dushaka gukoresha kugira ngo ntibakingurire Kristo Umwami. Kuko Kristo ntabwo yatura mu mwanda. Ubutarekura bwaba ingeso mbi biradufasha kugira ngo abo bantu bahakane Kristo Umwami bamwiyegurire. Imbaraga zanyu zatumaga abantu batari kuri ingeso mbi na kamere zanyu, ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zanyu zatumaga abantu batari kuri ingeso mbi na kamere zanyu, ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ingeso mbi na kamere zanyu ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ingeso mbi na kamere zanyu birimbuye mu mitima y'abatuye isi bose. Ingeso mbi na kamere zanyu birimbuye mu mitima y'abatuye isi bose. Imitima y'abatuye isi bose nyishyize mu rumuri rwa Kristo Umwami. Imitima y'abatuye isi bose nyishyize mu rumuri rwa Kristo Umwami. Yose nyeguriye Kristo Umwami ngo ayiyobore. Yose nyeguriye Kristo Umwami ngo ayiyobore. Ni asike imbaraga zawe. Imbaraga zari kiri muri aho ngaho tugifitiye amarangamutima. Twakoreye amakopi y'amarangamutima. Twakoreye amakopi y'ubwenge. Twakoreye amakopi y'imyumvire. Abakoshe benshi bafite imbaraga z'ubutakira Kristo Umwami mu mitima yabo. Amakopi y'ubwenge n'amakopi y'amarangamutima
n'amakopi y'ibitekerezo amakopi yose mwakoreye abantu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo amakopi mwakoreye abantu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo amarangamutima y'abantu amakopi y'amarangamutima ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo amakopi y'ubwenge n'amakopi y'ibitekerezo ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo ubwenge bwose mbweguriye Kristo umwami ubwenge n'amarangamutima by'abantu byose mbyeguriye Kristo umwami byose mbyeguriye Kristo umwami Зачем? Не аскем брагазал. Не аскем брагазал. Кристо мами, мами, чмаяво. Базава, стругова. Базава, стругова, букве мелерако, мами, мавоява, чедека, бача, мавана. Учитель, что еще когда укроешь, мама, мама, укроешь, разжигаяво. Угаво, бигие. Эго. Ubasabwa bwari mu bwoba ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zawe zari mu bwoba ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubwoba mwashyize mu mitima y'abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubwoba mwashyize mu mitima y'abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubwoba mwashyize mu mitima y'abantu mburoshye mu nyangayiri mbukibu imitima y'abantu nyishyize mu ibyishimo n'amahoro bya Yesu Kristo imitima y'abantu nyishyize mu ibyishimo n'amahoro bya Yesu Kristo imitima y'abantu nyishyize mu rukundo rwa Kristo Imitima y'abantu nyishyize mu rukundo rwa Kristo imitima y'abantu nyeguriye Kristo umwami Sekibi Sekibi Yego Niyasike imbaraga zawe Imbaraga ziri mu kavuyo twateje abantu Akavuyo kari kudufasha Abantu utakira Kristo umwami akavuyo twabateje mu bitekerezo mu bwenge bwabo mu buzima bwabo akavuyo kabarangaza akavuyo gatuma ko batakira umwami wabo mu mitima yabo akavuyo mwateje abantu gatuma batakira Kristo umwami ndakarimbuye mu izina rya Yesu Kristo akavuyo mwateje abantu gatuma batakira Kristo umwami ndakarimbuye mu izina rya Yesu Kristo ndakarimbuye mu izina rya Yesu Kristo ndakarimbuye mu izina rya Yesu Kristo akavuyo kose ndakarimbuye mu izina rya Yesu Kristo akavuyo nkaroshye mu nyengayiri mbukiro abantu bose mbashyize mu bwami bwa Kristo abatuye isi bose mbashyize mu bwami bwa Kristo abatuye isi bose mbashyize mu bwami bwa Kristo bose mbavanye mu kavuyo mu izina rya Yesu Kristo Sekibi Ni aske imbaraga zawe Ni aske imbaraga zawe Imbaraga ziri mu bitero turi gutera abantu Imbaraga ziri mu bitero turi gutera abantu Tubumvisha ko Kristo umwami Kristo umwami hari mu ijuru ibyo byose byari amagambo gusa atari byo turi kubumvisha babatera ibitero bituma ko ibyo byose byo kwimika Kristo umwami mu bitekerezo byabo bitegeka Imbaraga zawe zari mu bitero mu gutera abantu kugira ngo batemera ko Kristo umwami aza mu mitima yabo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo ibitero mwabateraga ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo ibitero mwabateraga ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo ibitero byanyu byabumvisaga ko Kristo ari mu ijuru adashobora kwinjira mu mitima yabo ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo byose mbiroshye mu nyengayiri mbukiro
Jansa mbira ucha mnyangairi mbuchiru. Jansa mbira ucha mnyangairi mbuchiru. Aaaaaa. Sae chibi. Aaaaaa. Jansa mbira gazanya. Mbira gazanya mkwa njisha kazi. Siku mwanjisha gukora. Siku mwanjisha gufata nina mbani mwema kazi. Siku mwanjisha mikorele. Mbaraga zangishaga kazi ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Mbaraga zangishaga kazi ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Mbaraga zamubuzaga gukorana n'umuvandimwe ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Mbaraga zamubuzaga gukorana n'umuvandimwe ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Mbaraga zangishaga abantu bose akazi ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Mbaraga zawe zabuzaga abantu gukorana n'abavandimwe babo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Mbaraga zawe zatumaga abantu batunga ubumwe ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroke mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroke mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. Sekibi. Yego. Neza imbaraga zawe. Imbaraga ziri mu kumvisha. Ziremo kumushaka kumuyobya kumukuramo kwemera ko Kristo ari mu mutima we. Imbaraga zaremo kumwongorera no kumutekererezamo no kumusunikira ubutesho kumusunikira ibitero kugira ngo uko kwemera kwe bitakara abisire ubwegewe ubutiwa. Mbaraga zosaba gutesha kwemera ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Mbaraga zosaba gutesha kwemera ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Mbaraga zosaba gutesha kwemera ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Zose ndiroke mu nyenga y'irimbukiro. Zose ndiroke mu nyenga y'irimbukiro. Zose ndiroke mu nyenga y'irimbukiro. Niyatwe mbaraga zawe. Neza imbaraga zawe. Ari, imbaraga zawe bakuvisha abantu. Ndashaka kuvuga imbaraga ziri gukuramo ukwemera, ukwemera ko Kristo umwami ari mu mitima. Imbaraga ziri gukuramo iyo mitekerezo n'iyo myumvire mu bitekerezo. Ubitekerezo by'abatuye isi, imyumvire y'abatuye isi. Imbaraga zawe zateshaga abatuye isi ukwemera ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe zabuzaga abatuye isi kwemera ko Kristo ari mu mitima yabo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe zabuzaga abatuye isi kwemera ko Kristo ari mu mitima yabo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe zabuzaga abatuye isi kwemera ko Kristo ari mu mitima yabo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Umwijima washyize mu batuye isi ndawurimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Umwijima washyize mu batuye isi ndawurimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Nkurimbuje urumuri rwa Kristo umwami. Nkurimbuje urumuri rwa Kristo umwami. Abatuye isi bose mbahaye urumuri rwa Kristo umwami. Abatuye isi bose mbahaye urumuri rwa Kristo umwami. Cyanjye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. Sekibi. Niyasi imbaraga zawe. Sekibi. Imbaraga ziri gutuma. Imbaraga zirimo gutuma abantu bashidikanya. Bashidikanya mu kwemera ko Yesu ari mu mitima yabo yinjiyemo. Mu gushidikanya ko Yesu ari gutegekera muri bo. Mu gushidikanya ko Yesu yafashe icyicaro cye mu mitima yabo. Imbaraga rero ziri mu gutuma abantu bashidikanya, batemera, batamwakira kugira ngo ayiyunge bumwe na bo.
Baragaza mu gushidikanya ko batari mu mitima yabo ko adategekera mu mitima yabo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubashabwe bwatezaga abantu gushidikanya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubashabwe imbaraga zawe zatezaga abantu gushidikanya ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zawe zatumaga abantu bashidikanya ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo ibyateraga abantu gushidikanya byose ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo abatuye isi bose mbahaye ukwemera mu izina rya Yesu Kristo abatuye isi bose mbahaye ukwemera mu izina rya Yesu Kristo abatuye isi bose mbahaye ukwemera mu izina rya Yesu Kristo abatuye isi bose mbahaye ukwemera ko Kristo yinjiye mu mitima yabo ndakubahaye mu izina rya Yesu Kristo sekibi neyasigaye imbaraga zawe imbaraga ziri kuremereza y'abatuye isi ziri kwiremereza cyane ntabwo izo mbaraga zishaka ko bakira Kristo umwami neza imbaraga zawe ziremereza abatuye isi ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zawe ziremereza imitima y'abatuye isi ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zawe ziremereza imitima y'abatuye isi ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo abatuye isi bose mbahaye amahoro ya Kristo umwami abatuye isi bose mbahaye amahoro ya Kristo umwami abatuye isi bose mbahaye ibyishimo bya Kristo umwami abatuye isi bose mbahaye ibyishimo bya Kristo umwami bavemo sekibi niyasigaye imbaraga zawe umutima ziri kumubuza kwakira Yezu mu mutima we ziri umutima uri kurwana n'umutima we n'amahoro ye imbaraga zawe zarwanaga n'umutima n'amahoro ye ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zawe zabuzaga kwakira Yezu Kristo umwami mu mutima we ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo nzirimbuje ububasha bwa Kristo umwami nzirimbuje ububasha bwa Kristo umwami nzirimbuje imbaraga za Kristo umwami nzirimbuje urumuri rwa Kristo umwami nzirimbuje amahoro ya Kristo umwami twaye amahoro ya Kristo umwami twaye urumuri rwa Kristo umwami twaye urukundo rwa Kristo umwami twaye ibyishimo bya Kristo umwami nimitse Kristo umwami umutima mwimitsemo Kristo umwami ndawumweguriye kugira ngo awuturemo ndawumweguriye kugira ngo awuturemo awuyoboreremo awutegekeremo ubuziraherezo sekibi niyasigaye imbaraga zawe niyasigaye amayeri yawe usigaranye iki niyasigaye imigambi yawe niyasigaranye imitima y'urubyiruko siganye ubwenge bwabo amahoro yabo siganye imyumvire yabo n'iy'abana bato n'ibyiciro zabo iyo zisigaranye imitima y'urubyiruko n'ubwenge bwabo n'imyumvire yabo n'imyemerere yabo n'abana bato ndabikwambuye mu izina rya Yesu Kristo byose ndabibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zabo ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo roho zabo nzeguriye ubwami bwa Kristo roho zabo nzeguriye ubwami bwa Kristo roho zabo nzeguriye ubwami bwa Kristo roho zabo nzishyize mu bwami bwa Kristo ndababohoye mu izina rya Yesu Kristo ubwenge bwabo mweguriye ubwami bwa Kristo imitima yabo nyeguriye Kristo umwami imitima yabo nyitujemo Kristo umwami Kristo umwami nature mu mitima yabo imitima yabo nyeguriye Kristo umwami bavemo sekibi sekibi nicyo usigaranye sekibi
Indwara zose mwateje abagore batwite, indwara mwateje abagore benda bagomba kubyara n'abagabo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Indwara mwateje ku isi yose ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Indwara zose mwateje abantu ku isi ndazikishije mu izina rya Yesu Kristo. Nzikirishije ubwami bwa Kristo, nzikirishije umukiro wa Kristo, ndazikishije mu izina rya Yesu Kristo. Indwara zose ndazikishije mu izina rya Yesu Kristo. Indwara mwateje abantu zose ndazikishije mu izina rya Yesu Kristo. Zose ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Zose nziroke nyangayiri mbukiro sekibi niki usigaranye niki usigaranye yanyi igicucu ibicucu byose byagendaga ku bantu sigaranye inzoka twayisaya ziritseho abantu Сигаранье, давай гостиатель, я так хочу заговорить. Сигаранье, юнги, я не виновен, не буду хочу заговорить. Imyumvire mibi n'ubunebwe mwateje abantu ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Negotiateur ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Inzoka zanyu mwashyize mu bantu ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubunebwe mwateje abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibicucu byose byagendaga ku bantu ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbirimbuje ubwami bwa Kristo. Byose mbirimbuje ubwami bwa Kristo. Byose mbirimbuje imbaraga za Kristo umwami. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Fekibi. Niki usigaranye? Nanjye. Puka mu munsi w'umusaraba Yesu Kristo yabambweho. Wapfukamye? Wapfukamye? Yego. Shyira ikiganza cy'iburyo hejuru. Yego. Rahira imbere y'ubutabera bw'Imana, imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, kutazagaruka mu rubyaro rwabo, kutazagaruka mu rugo rwabo, kutazagaruka mu kazi kabo no mu mishinga yabo. Urahire kutazagaruka mu mitima y'abatuye isi no mu bwenge bwabo na roho zabo n'imibiri yabo, ko byose ubyeguriye Kristo umwami, ko nta burenganzira ugifite ku isi. Urahire yuko watsinzwe, ko wemeye ko watsinzwe, kugiye kujya mu nyenga y'irimbukiro ukagenda ugahita utangira ibihano byawe byose by'ibibi wakoze ku isi. Urahire yuko ibyawe byose byajyaho kode ya Bikira Mariya nyina wa Jambo na kode ya Roho Mutagatifu n'umuriro we, kandi ubanze uvuga amazina yawe n'amazina yabo mwakoranaga. Gira vuba, uvuge cyane nkumve. Njyewe Nyati Kirimbuzi, njyewe Gatanya, njyewe Negotiatera Sita, njyewe Mayimuna Zina Binji, njyewe Wasana Byose, twebwe twese bicucu, twebwe twese mabatayo, turahirimbira Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, ko twavuye muri twamuretse, twaretse ibye, twaretse ubuzima bwe, twaretse amaraso ye, twaretse imihango y'urubyaro rwe, twaretse amahoro y'ibyishimo bye, twaretse
kwataka ubwenge bwe umutima we twarete kwataka ubwigenge bwe twamuvuyemo twamuretse avuye no mu mikorere ye no mu mikorere y'abavandimwe be n'abakorana nabo twarete akazi ke twarete umushinga we twarete isoko y'inyarugenge twarete umugabo we n'akazi ke twarete imitekerereze y'umugabo w'ubwenge bwe amarangamutima ye ko twarete urukundo rwayo imibonano yabo twarete intanga z'umugabo we twarete kongera kwitambika mu buzima bwabo ibi twabirahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu tubishyizeho ko byombye bicamani na Roho Mutagatifu tubyeguriye Kristo Umwami ngo abiyobora abitegeke turahiye ko twatsinzwe kandi ko tutazongera kugaruka mu buzima bwacu turahiye ko ubuzima bwe bwose tubweguriye Kristo Umwami twayimuhaye ngo abiyobore ntabwo tuzongera kubigeranja turabirahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko urubyaro rwacu ruretse burundu kandi ko turwegurire Kristo Umwami ntabwo turi bwongera kurwataka tubishyizeho na kode y'umubyeyi Bikira Mariya na Roho Mutagatifu turahiye ko indwara zose za infekisiyo twamutezaga tumubuza kubonana n'umugabo we tubabuza kuba mu gikorwa cy'urukundo icyo cyose turagikoreye ku mutwe turahiye ko tubijyanye mu nyangayirindukiro kandi ko tutazongera kubigarura muri bo tutazongera no kongera kubigarura ku isi hose tubyikoreye ku mutwe tutazongera kubigarura mu batuye isi turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko ibitekerezo byose amakopi y'amarangamutima amakopi y'imyumvire y'amavidiyo n'amafoto byose twerekanaga n'abatuye isi cyose ko tubyikoreye ku mutwe ubwenge bwabo imitima yabo amarangamutima yabo ubuzima bwabo tuyeguye Kristo Umwami tubishyizeho ko byombye Bikira Mariya na Roho Mutagatifu turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu abagore batwite bose ububasha bose twari tubafiteho tubwikoreye ku mutwe ububasha bwose twari dufite kuba twibuze kubabuza kwakira Kristo Umwami ngo ategeke muri bo ubu bubasha bose turabwikoreye ku mutwe imbaraga zose twakoreshaga amayeri yose tubyikoreye ku mutwe ko tugiye kujya kutwishyurira mu nyangayirindukiro turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amayego tuyateye twateje abantu amasiste twateje abantu kugira ngo tubashe kugira ububasha ku bantu byose turabireke turabyikoreye ku mutwe tubyeguriye Kristo Umwami kugira ngo abe ari we uyoborera muri bo tubishyizeho na kode y'umubyeyi Bikira Mariya na Roho Mutagatifu turahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ibicucu byose byarindaga amabatayo yose twohereje ku buzima bwo gusa turavuye kandi ko tutazongera kohereza amabatayo n'ibyo bicucu ko byose tujyanye na byo mu nyangayirindukiro turahiye ko twatsindiwe tutazongera kuza mu buzima bwe n'urugo rwe n'umugabo we n'abe bose turabirahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu turahiye ko umutima we twari turimo kwataka kugira ngo ureke kwakira Yezu byose ko tubiretse ntabwo turi bwongere kumwataka ntabwo turi bwongere kwataka turi bwongere kwataka abatuye isi ibyo byose twakoreshaga amaheri ubwoba ibitero bitesho byose ko tubyikoreye ku mutwe ko tugiye kuza kubyishyurira mu nyangayirindukiro ko tutazongera kugaruka ku isi kundi turabirahiye imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyangayirindukiro niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyangayirindukiro bikubye inshuro triyari miliyari magana atatu sekibi byari imbere y'ubutabera bw'Imana Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko watsindiwe ku isi no ku batuye isi ku mitima yose n'ubwenge bwose no ku butegetsi bwose no ku cyubahiro ko byose ubyeguriye Kristo Umwami turahimbe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu
twatsindiwe ku isi hose n'abatuyisi bose twatsinda imitima yabo roho zabo ubwenge bwabo amarangamutima yabo ubutegetsi bwabo imyumvire yabo ko twabitsindiweho twabyeguriye Kristo Mwami Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyanga y'irimbukiro wikubye inshuro triyari miliyari 400 Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyanga y'irimbukiro wikubye inshuro triyari miliyari 500 Turahimbira Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko indwara zose twateza abantu roho zabo zose twari dufite mu nyenga ko tuzitsindiweho ko tuzeguriye Umwami Kristo Kristo Mwami ko tumweguriye Turahimbira Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko ingo zose zivuyemo ko twazitsindiweho bazeguriye Kristo Mwami Turahimbira Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko abatuye isi bose tubavuyemo ko tubaretse tubeguriye Kristo Mwami ko ububasha bwose twari dufite ku bintu ububasha bwose twari dufite ku marabara batwaye ububasha bwose twari dufite ku bayobozi ububasha bwose twari dufite ku bahanga ububasha bwose twari dufite ku ngabire n'inema byose ko tubyeguriye Kristo Mwami umutegetsi w'abari bitegeka Turahimbira Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko twatsindiwe ku isi n'ibirimo n'abantu bose Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyanga y'irimbukiro wikubye inshuro triyari miliyari 600 Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyanga y'irimbukiro wikubye inshuro triyari miliyari 700 Turahimbira Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko dusohotse mu mitima y'abatuye isi ko dusohotse mu mitima y'abana bato dusohotse mu mitima y'urubyiruko dusohotse mu mitima y'abantu bose turahimbira Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko nabo twari dufite ububasha bwose ko tubusohotse mu mitima yabo dusohotse mu buzima bwabo byose ko tubyeguriye Kristo Mwami indwara zose twari twarababoheyeho bakigunga bakiyanga byose umutima wabo ubwenge bwabo byose tubyeguriye Kristo Mwami Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyanga y'irimbukiro wikubye inshuro triyari miliyari 800 Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyanga y'irimbukiro wikubye inshuro triyari miliyari 900 Turahimbira Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko amaraso yose atsindiweho Turahimbira Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko imihango ye twari dufiteho ububasha twayiretse tuyeguriye Kristo Mwami tuyeguriye ugirasiyo yiwe Kristo Mwami tuyeguriye iporodakishoni yiwe Kristo Mwami tuyeguriye igitsina cye n'icy'umugabo we
Kristo mwami. Twegurie inanga za Kristo mwami. Twegurie inanga. Kristo mwami. Turagira hejuru. Imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ko tubitsindiweho. Ko tubyeguriye Kristo mwami. Ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo birahire. Niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana bugwera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'imbukiro wikubye inshuro triyari miliyari 900 amakopi yose tuyi twarakoreye umuntu y'ubwenge y'ibitekerezo y'amarangamutima
Uburangare. Yuko turagirahiye imbere y'Imana Data na Mana na Roho Mutagatifu ko tubyeguriye Kristo Umwami ko byose tubishyizeho kode mbyeyi bita Mariya na Roho Mutagatifu. Turahiye ko tuvuye mu mitima yabo no mu bwenge bwabo no mu bitekerezo yabo. Amakopi yose twabakoreye tugomborera tubavugisha tubageraho ko ntitwizuke twari twarakoze. Turahiye imbere y'Imana Data na Mana na Roho Mutagatifu ko tubisenye kandi ku buzima bwabo abatuye isi bose. Kristo Umwami ari bubitegeka ari bubiyobora. Turahiye imbere y'Imana Data na Mana na Roho Mutagatifu ko interineti natuyeguriye Kristo Umwami ko ntacyo dusigaranye. Ibyo byose twari dufiteho ububasha, ibyo byose twari twaragizeho ububasha, ibyo byose twari twarakoreye amakopi ko tubirekuye, ko tubyeguriye Kristo Umwami. Turabirahiye imbere y'Imana Data na Mana na Roho Mutagatifu. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana buguhereye ibihano bisumba ibindi bihano mu nyengeri mukiro bikubye inshuro triyari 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 miliyari igihumbi. Turahiye imbere y'Imana Data na Mana na Roho Mutagatifu ko abategetsi bose tubeguriye Kristo Umwami, ko abasaserdoti bose twashyizeho ububasha tubeguriye Kristo Umwami, ko abaganga bose tubeguriye Kristo Umwami, ko abayobozi bose tubeguriye Kristo Umwami, ko kiliziya ye zose zimweguriye Kristo Umwami. Umwanda wose twashyiraga muri kiliziya, ibitekerezo bitewe twateraga ko byose tubyikoreye ku mutwe ko tugiye kujya kubyishyurira mu nyengeri mbikiro. Turabirahiye imbere y'Imana Data na Mana na Roho Mutagatifu. Tubirahiye imbere y'Imana Data na Mana na Roho Mutagatifu ko tubitsindiweho kandi ko tujya kujya kwishyurira ubugome bwacu n'umwanda wacu mu nyengeri mbikiro. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyengeri mbikiro bikubye inshuro triyari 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 miliyari ibihumbi bibiri. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyengeri mbikiro bikubye inshuro triyari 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 miliyari ibihumbi bitatu. Turahiye imbere y'Imana Data na Mana na Roho Mutagatifu ko ababikira bose ko nabo ububasha bwose bwikoreye ku mutwe baguriye Kristo Umwami. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyengeri mbikiro bikubye inshuro triyari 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 miliyari ibihumbi bine. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyengeri mbikiro bikubye inshuro triyari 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 miliyari ibihumbi bitanu. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyengeri mbikiro bikubye inshuro triyari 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 biliyari ibihumbi bitandatu. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyengeri mbikiro bikubye inshuro triyari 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 miliyari ibihumbi birindwi. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyengeri mbikiro bikubye inshuro triyari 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 miliyari ibihumbi umunani. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyengeri mbikiro bikubye inshuro triyari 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 miliyari
ibihumbi cyenda. Niba hari ibindi utavuze, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyanga y'imbukiro. Uri ku by'inshuro triyari miliyari ibihumbi icumi. Genda ujya mu nyanga y'imbukiro. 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 Amacumu y'ingabo zo mu ijuru nakumanukireho. Imyambi y'ingabo zo mu ijuru nikumanukireho. Inkota z'ingabo zo mu ijuru zikumanukireho. Amacumu y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo akumanukireho. Imyambi y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo ikumanukireho. Inkota z'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo zikumanukireho. Genda ujya mu nyanga y'imbukiro. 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 Bavemo. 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 Genda ujya mu nyanga y'imbukiro. Mana Data nyir'ijuru, ndakwinginga ngo urambure ikiganza cyawe ku bana bawe, urambure ikiganza cyawe ku miryango yabo n'abatuye isi bose. Wamanuyemo inema, ububasha, ubutwari, ubudacogora n'ubudahangarwa. Wahe gutsinda ibigeragezo, ibishuko, ibitego ya kibi. Ndagusanga urambure ikiganza cyawe, ubahe umugisha, umugisha ubwenge bwabo, umugisha ibitekerezo byabo, umugisha roho zabo n'imibiri yabo, umugisha ibyo wabahaye n'ibyo witegura kubaha byose, umugisha wabo batagatifuze, umugisha wabo barinde, umugisha wabo bakomeze, umugisha wabo uzabageze mu ngoma y'ijuru. Mubyeyi mpuhuye Bikira Mariya, ndagusanga ubatwikirize igishura cy'ubusugi bwawe, ubarinde imitego ya nyakibi, ubabe hafi, ubarengere, ubasabire kugira ngo bashobore gutsinda nk'uko Yesu Kristo yatsinze. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko ntawe wigeze kumva ko washubije inyuma waguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere, umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira ngo umpagarare kuko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'umukiza, ntiwirengagize ibyo nkubwira, ubyumve ubyiteho. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Ubuyobe, imitego n'ibitero bya Sekibi, ububasha bwa muntu, urumuri rwa muntu, umutsindo, ubutabazi bw'abamarayika, ubucibwe bwa Shitani, ubutabazi bw'abatagatifu, inyenga ku isi, mu rumunyu w'isi, mu rurumuri rw'isi.